Mfite nyashi ndarahiye, uwo ntavuze yirirwa yanitse abaho kw'ibarabara. Babandi bana bafite nyashi ndarahiye, nawe uwo navuze yirirwa yanitse akabaho kw'ibarabara. Witeze urusaku hano wagweja we. Umuhungu wa Gatanazi ngo ndiki? Ngo ndigweja. None si ubyemera kuri igweja? Nsa n'igweja? Ndeba neza basi, uvuga ngo agakende basi. Zibaho, reka mbanze nkubwire. Amagweja ni wowe, amagweja ni bene wanyu, amagweja ni abaguturutseho. Imbiri wenda nakwiyamye, ntuzongere no kunuka. Nukomeza kumvugiramo ndakurya amagufwa. Baritumbagaje ashirira imbere nako sindana umudigi. Ese shakado wishingikirije iki? Kambanze nsoma ijambo hano ritoya, hanyuma uricuza impamvu watutse umuhungu w'Agatanazi. Twagiye mu Byahishuwe byeretswe ingegera, ku murongo wa mbere kugeza ku tarasi rya gatatu, baravuga ngo: